Hari igihe umuryango ujya aho ngaho ukanzengereza: "Shaka umugore, shaka umugore, shaka umugore, shaka umugore." Ubwo nta rusoni, ujya mu nzu ya wenyine ukaryama, ukumva ufite ubwenge. Ese ubwo ngubwo ufata inkono ya wenyine ukarya, ukabimira bikamirika bikarenga umuhogo? Ibiriye umwe birya na babiri. Shaka umugore wa gisambo we, wambwa we! Reba we, nakumva banzengereje nkavuga: "Mana, reka mushake nkira abantu." Narangiza urugo nkarupanga mu mutwe, nkabona ni nka filime, nkicara ahantu hamwe nkavuga: "Reka mbanze ndebe agafilime kanjye mfite urugo." Najya kubona nkabona nazanye umwana w'umukobwa, turahararanye, aranyita honey, nkamwita sweetie. Najya ku kazi akantelefona: "Wiriwe ute?" Nanjye nkamubaza: "Wiriwe ute?" Akambwira: "Utahe kare dusangire, sinabirya jyenyine ngo mbishobore." Nkataha nkasanga utuzi two koga yaduteguye dushyushye, tugasangira dutamikana, ibintu ari ruzungu. Igihe kikagera agatwita. Sasa kwa muganga buri munsi, kwikingiza, guca muri échographie ngo barebe uko umwana ameze mu nda. Rimwe akaniha ngo umwana arebye iburasirazuba, nkamwirukankana kwa muganga agaca muri échographie. Ikindi gihe ngo arebye mu majyepfo, ikindi gihe ngo arebye mu majyaruguru, ikindi gihe ngo arebye iburengerazuba, byose nkamwirukankana kwa muganga. Ayo guca muri échographie buri munsi akanshiramo. Igihe kimwe nabwo akaniha ngo umwana ngo sindi guhumeka neza, ngo anteye umugeri ku gihaha. Ikindi gihe ngo umwana ngo arahagurutse, ngo ankubita umutwe ku mutima. Ye baba we! Ariko igihe kikagera umwana akavuka, aya pampa agatangira akamvamo, pampa ya pampa ya pampa ya pampa ya pampa. Muzi inshuro bahindurira umwana pampa? Byibuze agakira ni kane ku munsi. Kuba n'imyaka 2 umwana amaze kumenya kuvuga ngo po. Igihe kikagera umwana akajya ku ishuri, minerval, amakayi, ikaramu, la culotte, umukubuzo, toilet paper, ngo ikaramu yatakaye, ngo ikayi yatakaye, umumotari umujyana ku ishuri, umugarura. Yewe we! Igihe kikagera umugore akongera agatwita, filime igasubira hahandi inyuma. Bakaba babaye babiri, umugore agahita mparurukwa. Najya ntaha nkererewe nkasanga yifashe mu mayunguyungu ameze nk'ijyaga, afashe akamamiyo mu ntoki. "Ese ubwo ngubwo uvuye hehe aya masaha? Uvuye mu biraya byawe?" Agahita ambwira ngo: "Kandi ibyo bikweto byawe ngo ubisige hanze, ngo mba nikoropeye, ngo ntunyandurize inzu." Ye bwana, navugira kuri telefone: "Abo ni bande uba uvugana nabo? Sinakurahiye ngo ni bya biraya byawe?" Yewe we! Kandi ubwo landlord yamereye nabi, ayo guhaha ni njyewe wavamo, amazi yashize, umuriro washize. Hu, najya kubona nkabona ya filime irangiye nabi. Ikarangira type ari we upfuye, kandi hasanzwe hapfa de bande. Nkahita nyamanika nkavuga ati: "Oya, ibyo birananiye, reka nkomeze nitwe imbwa, yewe mviriyemo muri circulation. Abakomeza nimukomeze, abarongora nimurongore, ububwa bwanjye ndakugumanye shwi. Mukomeze muntuke, nta kibazo, ibitutsi ntibyica." Oh.